bantu niho amagara agiye kuzamukira. Uyu muvandimwe arabatangiriye ariho agenya abayobora. Reka amagara nayo tuyabereke. Ngabariya barazamuka. Enjoy Africa TV iragumya kubakurikiranira uko biri bugende. Aha rero ntabwo byoroshye kuhazamuka, barasiganwa n'ibihe. Bazareba uwahakoresheje igihe gitoya. Ndorera. Banyuzamo bakarivaho, bakigendera n'ibirenge barisunika. Uyu utambutse mbere niba ariwe uzahagenda igihe gito simbizi. Ndorera na mugenzi we nguyu. Uru rusyo kurusyaho biragoye. Iri shyamba ni irya Mont Kigali. Hano hari umuntu uri kubaza ngo nta bandi bari inyuma, barahari ngo bagera kuri 300. Inzego z'umutekano nazo ziba za deployinze. Moto muriho murayumva hano ruguru mu ishyamba, bagiye guca muri iri shyamba. Iyo moto niyo igenda ibayobora aho banyura. Ubu tukaba turi mu mwaka w'2022, ukwezi ni Werurwe, itariki ni 10. Ahantu hagoye, dore wa munyamahanga ahantu amanukiye niho bagiye guca. Aha hantu niho amagare agiye kumanuka. Dore nguwo uwa mbere nguyu bariho baramuyobora akurikiye ya moto. Aya magare icyo yagenewe ubanza ari ukugenda ahantu habi, ni ku isiganwa rimeze cyangwa se irushanwa. Reka dutegereze abandi. Ubu turategereje, urabona intera iri hagati y'uwatambutse mbere n'abandi basigaye inyuma. Ni benshi. Ungaba nyirize vore meyo radi. Mugenzi ubanza hari kubisa ibitugu no se ko ataza. Reka buriya ntacyo. Ese wa mugani hari GPS baba bafite ku buryo aramutse agize ikibazo bamufasha? Iyo ni inzira y'igare, muve mu nzira, aho niho amagare ari bumanukire.
nubwo ari ishyamba ariko ni ishyamba risanzwe rinyurwamo n'abandi bantu rikoreshwa ariko ni babiri hatambutse hari n'undi waje cyangwa yayobye hari bazanditse ni umwe wenyine